Padiri Urubani Kristani Silasi ndabashimiye kuba mwanyemereye kuza kujya mu tujyane ikiganiro ubuhamya mutubwire ko mwabaye mu Rwanda ndetse n'uko mwabashije kurokora abantu abatutsi barenga 500 muri genocide yakorerwaga abatutsi uri umupadiri wahawe n'ishimwe na Perezida wa Repubulika ukaba uri umurinzi w'igihango wabaye umurinzi w'igihango tariki 4 Ugushyingo mu mwaka wa 2015 nyuma yo kugera mu Rwanda nk'uko wabimbwiye muri za 1986 hanyuma ukaza gukomeza imirimo yawe muri diyoseze zitandukanye ukaza no kuba mu Ruhango guhera 1990 kugera mu cyumweru cya 1996 aho wari padiri mukuru wa paruwasi ya Ruhango. Ijambo numvise nshaka ko tuza kugarukaho ni ikintu wavuze uti Imana ntabwo Imana ni abantu bose, ntabwo Imana ari y'Abahutu, ntabwo Imana ari y'Abatutsi gusa, ntabwo Imana ari y'Abatwa gusa, Imana ni abantu bose. Akaba ari nibyo mwagendeyeho nkurikije ibyo twaganiriye kubera Bibiliya mwigishaga, ijambo ry'Imana mwigishaga, biza gufasha abantu mwigishaga bararokotse nabo inkotanyi zikaza zikabasanga mukiri bazima mwese. Reka rero nkureke Padiri Stanislas utubwire ubuhamya bwawe natwakire hano mu rugo rwawe muri Pologne. Umwanya ni wanyu Padiri. Bo Imana yamaye ubutumwa mu Rwanda, naje mu Rwanda mu kuri 1980 sinumvise neza ubutumwa bwacu kugeza 1990 nabaga mu maparuwasi atatu: Kansi, Masaka, Kinazi, hanyuma nahawe ubutumwa bwo kuba padiri mukuru mu Ruhango muri 1990 kandi kuva mu ntangiriro natangiye gukorana hamwe n'abakristu bose muri paruwasi ariko cyane cyane n'urubyiruko. Twashinze ishuri ryabamamaza ubutumwa kandi irindi shuri ni kumenya Bibiliya. Ntabwo numvise kuberiki na bikoza ariko Imana irabizi. Kubera ko ibyo byose twabyumvise cyane cyane muri Jenoside. Ndarishimye cyane kugeza uyu munsi ndibuka neza neza abakristu bo mu Ruhango uko batanze ubutumwa bw'ubukristu bwabo. Birumvikana ishuri ryamamaza ubutumwa cyangwa Bibiliya, ibyo byaradufashije cyane. Muri Jenoside abakristu benshi, abahutu bari mu kwakira iwabo abatutsi. Urugero umukateshiste umwe yakiriye abatutsi 15 iwe mu nzu y'inka, bakoze umwobo hanyuma bateguye neza neza intambara yose bari hariya. Birumvikana babonye icyo kurya n'ibindi byose byari biko yuko bari bakeneye, sibyo? Kandi si we wenyine, ntakaye gusa urugero rumwe pravda, ariko nesipariko bari abandi bakristu nabo bakiriye abahutu, bakiriye abatutsi.
kibenduma ko ibyo byose ni kubera ishuri y'abamaza ubutumwa ni yo kumenya Bibiliya cyane cyane twigishaga ko abantu bose na bana b'Imana kandi tugomba kubahana gukundana muri genocide twakiriye muri kuri paruwasi abantu 600 abatutsi 500 abahutu baje kumfasha kwakira abatutsi kandi bari abahutu nabo bagombye guhunga kubera ko bafashije cyane ku batutsi nespa kandi abandi bakristo bari hanze abahutu baradufashije nabo kutuzanira ibyo kurya n'amazi kubera ko bafunze interahamwe zafunze amazi ntabwo tukabonye amazi hanyuma nikimena umuriro oya ariko kandi ababikira ba palotini mari iruhande rwa rw'inzuri ya paruwasi nabo baradufashije cyane mu kuvura abo bari barwaye cyangwa bateguye umugati baratuzanye umugati kuri abo bana niyo mpamvu nzi ko nari mfite abantu bangahe mu nzu yacu muri ya paruwasi kubera ko ababikira batetse umugati kandi jiwe navuze ko bagomba gukata tartine byari 500 kandi buri wese yahawe tartine imwe navuze n'abandi barimo guhereza ko tartine imwe gusa niyo mpamvu namenye ko nari mfite abatutsi 500 kandi interahamwe zishatse kudutera si byo kudutera inshuro eshatu rya mbere baraje bafashe ariko sinari mfite muri ya gurupe ndakeka gusa abantu 30 abenshi bagarutse cyane cyane urubyiruko birumvikana bambaye ubusa niyo mpamvu nari ndije nyine nafashe amakanzu y'abapadiri cyangwa imyenda yabo y'abapadiri nahaye nabariya basore bashobore kwambara hanyuma ubwa kabiri baraje itariki ya 16 z'ukwa 5 ko ya mbere ntabwo ndibuka itariki byari mu kwezi kwa 4 itariki nyuma ya 20 ariko ubwa kabiri baraje sinshobora kwibagirwa ko bariko itariki 16 kandi uwo munsi ni umunsi twibuka uko Bikira Mariya yabonekewe i Fatima njyewe nasohotse kuko yari umuntu umwe w'umufotografe yamuhaye 2020 muri cya gihe ni menshi kuri abo bantu nabakiriye iwanjye padi ugure icyo kurya kuri abo bantu yasohotse hanyuma yahunze vuba njyewe mbona amakamyoneti na sufle yari umunyarwanda kimwe interahamwe zaje zinshi cyane uwo mufotografe yari umunyarwanda yego kandi njyewe nafunze urugi najugunye mu kigo nabwiye na bakarizmatike na bikominote ya Emmanuel
mufate burufunguzo ko abantu baceceke nyimitonda hanyuma basohotse umwe na karabin kavachnikov yanshize gurca padi waduha yabo abo barhu fitaharia mukiko oya sin sobrakova to z iabo bose na bavandi bembanje tece na bavandi bembanje Bose, questo tu riapa na bimana, tu compa cubana. Pa di rubo carne casa. E la deja de bloque, Kavachnikov, gurcia. Dive sindi bucanesa. Reco si dive. Ni vicra Maria era vicos. Diego, na giegu cubita carabin, Kavachnikov. Kavachnikov, jak ujechasi. Muricia gihe, ue, kolke on fasze, jak boko ka ekibu moso, ale ka jak omdzie kufata karabin. Masz i male se komso, dziewe ninży jemu mu kirizia, kobroke jarisa cienda. Ninży jemu kirizia, a ban hubari mu gukora i saha im huche. Nagie Kuriama imberia tabernaculo, kandina sabje Jezu, ko bon hacho bakore. Muricia gihe, jaże umu kapiten, wikab gai, jari umu jobozy uje, wawa sirkare, muricia gihe, jeszcze czahab dżarimana. Ja za nie umari mu kazi, Wikab gai, muri misuri abafor mokazi. Ja za nie mu babikra ko a inhera hama zimu fasze. Sivicie. Ja agaruka abona abo bose. Ani mara baba za mues mura kuriki hano. Ako boreko kiria kizungu. Abgo isza, kisza, gisza, kakuducha, baria, kabawuze i nienzi. A jako uria kolonu jabuze, łebkę se, na sonie mu fite. Uria mu pade, a szaka kudufasza, ngo tubane neza, kandi mu łebkę, mura mu deranża. Ja paszę pistole. Usubire i łaniu, ciągo dawa. Dabicza, gdzie? Umba bazi, bagija. Niby kira Maria. Jara do kiszysza. Aniuma ubga kabiri, ba fasze umugambi ogusenie paruasy, uko bakoze i nyange. Kutkwicza no gusenie paruasy. Ni mira mijoro e mirongi tatu itariki mirongi tatu nime zukwa gatano. Ariko nin hotani muria joz nabo nazo zinji e muruhanko. Aria hasi ya paruasi sari sa ine zizoro dumba amasasu paf atatu abo bose pachunzi wanje padri tkwarashiza dziwem bareba eko amasasu jose ejuru na isasu imu jaguje mukigo nabuze oja nabgeri narahama muczeczeke ni inhotani zaże kudufasza. Musubire muciumba aho muciumba cianiu muczeczeke muzimia matara. Kugeza sakumi nimue. Aiko i ruhande otur ja parua kirizia na paruasi bari abanhu i bihumbi miron vitanda tu abahunsi. Ma wahutu, nie spa.
abo bahonzari ya Bugesera, Kibungo, Kigali. Ariko kubraya masasu bose bagiye kugikongoro. Ibyo byasigaye ni inka ihene nasohotse saa kumi nyimwe mu gitondo kuko ntate ntacyo ndumva gusa icyo ndumva ni inka n'ihene nasohotse nta bantu shimirwa nyagasani hanyuma umusore umwe araza padi nshobora kugupfa baje abakecuru batanu ndakeka padi waduha icyo kurya turashoje yego kiriza yuzuye ibiryo nimicare hano hanyuma umusore umwe yaje padi nshobora kugufasha yego ariko we mu mwanya wo kumfasha arareba nyuma yanjye hanyuma yahunze diventare bagno ma Gesù è a passare battato pare e mi manda vuse e muebgas muri abahot aba a inhera hamo e changa in hotani bo barasetse umendetse yaguye assi na e io bozi a vuse padi napgoba turin hotani napgot kwaže ko bicha kaže Kuba Faš. U kome se umorimo vave u tange i birio kandi niba u bona banhu bafite i bđuma u muhoro čanga i bindi binhu ko ba bižugunje ko bra ka ba siri karabaču ba šobra kubiča. Djevena bodje u munhu umue jari Jara fite turnviz namu faše, dša? Nu zongire gutembera ni bjom, ni bin hubji bjom. Hanjuma in hotani za tuzani i biraj, i mučeri, ni na petroli, na ban hube za čane. Umejari Jackson, Ariko sinzi zinre, mure, mure, a jari umuje obozi. Djeven da soma misa, mu gitondo, ue, akora entrenemo na basi rikare, jam bonje kondi kure altari, bo kure kohari ako mu handa, i teka jaran su huša. Anjuma, njimu Gaga Johnson, ja ba ga umuje obozi va basi rikare, Paradu faši, aradu faši žečan. Čim fite urbi buca zgviza, zgvin hotan. Kandi deca na babi, na rababi gje bakoze umonsi mu kuru mu kvezi kva karin kvitače, kje ka mirun gvičen da na kane. Na rababi gje, si muebge, muebge, Diego, muaža, reko ni bikira, mare rabatu mi je hanna mu hranko. Kandi umuje ovuze, jego padi uvuga ukuri. Kanjuma tko bo birom vikanat, tko go mđe guhunga natkve i mnjamata. Ko mu ga ga jarifite ubogoba ko aba Franca baš obora kutera ruhanko. Tko gije je i mnjamata, tko ga ruce mu kvezi, kwa gatanda tu takiega. U kobdjari guvernemat. Sibdjo baši za guvernemat. Hani batanze i tan gaza ko bo se bašo bragu subireva. Nuko tko karintki. Ja bu kvezi kwa karintki. Hani ma tko ako aba Kristu baže ku korisu, ku mu kirizija, mu muzija, ba padri. Hanjuma tukak tange akasi. U kviherera kuba Kristu i bđereke je imbabasi. Rekonciliacijon.
quand on guie à mesi à tatu ariko gusa e pa napo balenze bi humbi bitatu kuko bashobora kuvuga na gukora amatsinda sibyo hanyuma nyuma amezi atatu bose bakoze amasezerano ya kirizia sibyo ka no kubahana no gukundana no kubabarirana twese twarangije o nyuma y'imyaka itatu hanyuma ayandi ama paruwasi muri diocese ya Kabgayi baradutumye kandi ama diocese ayandi ma diocese narishimye cyane ko abakristo bo mu Ruhango bakiriye neza ubutumwa bw'imhuhwe z'Imana ko paruwasi yari ya Hawaii izina ya Yesu Kristo nyir'imhuhwe kandi message nshobora guha n'abanyarwanda bose ko bakomeze gukundana bakomeze kubahana no kubabarirana kubera ko twese turi abana b'Imana kandi abanyarwanda bakuzwe cyane n'Imana dore Ruhango yabaye ubu sanctuaire sibyo ikomeye ndetse si abanyarwanda gusa n'abakongomani n'abandi ab'ibihugu bindi bihugu baraza ko Yesu Kristo nyir'impuhwe ndashimira Imana cyane ko Imana yatumye Paul Kagame kuba perezida mu Rwanda ibyiza byinshi cyane yakoze kandi igihe igihe nabaga mu Rwanda nasanze we azi kubaha abanyarwanda bose si bama na bama gusa nikime madamu wa perezida madamu Jeannette kuri jyewe n'umugore mutagatifu kandi madamu Jeannette yashinze ya club y'ubumwe pravda na niyamahoro kubanyarwanda bose kandi uriya munsi baduhaye urwibutso rwo kuba umurinzi w'igihango narishimye cyane uwo muryango ni umuryango w'ubumwe bw'abanyarwanda kandi ndetse narabibonye uko bigenda mu Rwanda sibyo njyewe nkunda cyane abanyarwanda ndetse mu Rwanda namenye Yesu Kristo nyir'impuhwe z'Imana na Bikira Mariya nyina wa Jean.